Ujye uteta kuri ba nyoko, njye ntunteteho. Ujye ujya yampaye nka data. Hey! Ngaho da. Ko mbona mu isura yawe harimo akajagararo se, harimo akajagari? Oya, ntukure, humura, ntacyo bitwaye. Nuko ndi kubona mu isura yawe harimo akajagari k'ibintu bigiye bitandukanye. Ngaho umutwe harimo umusatsi urasatuye, ngaho amenyo arakwikiye, katurebe. Ngaho re, ngaho nuko seka, ngaho da. Gusa useka neza da, useka neza, nubwo mbona umeze nk'akanyogote ukuntu, ariko ntaco. None se kankubaze, oya, kankubaze, kubera iki umusatsi wawe wawutwitse ukawugira nk'umurwayi wa bwaki? Byagenze bite? Avuye mu mucanga. Are wavuga ko wabihinduye gutyo ukareka kutubeshya? Ubu turi kutubeshya ngo turi ba nyoko, kutubeshya ngo turakumarira. Hano ari umuzungu. Ase uri mu Rwanda se? Ndi mu Rwanda. Hanyuma se kankubazera, ayo menyo wayakwikiye uri kugira ngo nibura ngo ayo menyo yawe ngo azasubirane? Nagira ngo azasubirane, ajye ku murongo. Yaje imbere ya tayi, sinavuze ngo ufite akajagari mu nsura se? Noneho uri guseka nkagira ngo ugiye kuntamira. Yamaye nka reka turebe, katurebe amenyo. Areba ibaye. Kareba ishyano ribaye nawe gahambi. Ubu usunukiye iki? Ubutabe untukiye iki? Ngo uri mwiza, uri mwiza, utumva ndi kubwejagura, naho ubundi uri mwiza, humura da. Warakoze. Utwo tuntu wakwikiye mu menyo nitwo turi gushaka kukugira nk'ihene, ariko bya ntacyo bitwaye. Uri mwiza do. Noneho hari habuze gato wari ugiye kuzatwara utuntu tw'udutobore two ku matama, ngo uhite uba noneho ikizungereza. Harya batwita uduki? Udufosete. Uduki? Udufosete. Oya, batwita udusenda baboyi. Ii, ni udusenda baboyi, ni ukuri. Ni ukuri. Ii, si batwita udusonde baboyi se? Niko batwita. Ewe, umva reka nkubwire, uri mwiza rwose, ntacyo bitwa, ariko uhise wambara ka gasapo k'agatwa, uzi agasapo bita agatwakazi? Mwakoze. Kamwe k'akazeru, kamwe k'akazeru ukambaye, wahita ugahisha uwo musatsi umeze nk'uw'abarwayi ba bwaki, byahita biba neza. Oya, ako se ni akabwakazi? Oya, kamwe, oya, kamwe bambara si ureba isapo yanjye, ntuyireba? Ukuyeho kino cy'imbere hagasigara kano konyine k'akazeru. Ugakuraho kino cy'imbere, iki ngiki, iki. Niyo yita agatwakazi. Ariko ngo uri mwiza, ntacyo. Uherereye i Kigali nka hehe se ma? Ahantu bita Igikondo. Igikondo? Umwana w'Igikondo. Igikondo se mama, mwiteguye ute Noheli ma? Yewe, ntabwo tumuzi. Noheli ubanza azatunyuraho. Ahubwo azaba ba nyoko, azabavutagura. None se niba mutiteguye Noheli se mama, bonane we mumwiteguye ute? Gusa urumva utabonye Noheli, bonane uzamubona we. Ayi, nawe azabakungusura. Mugire icyo mutumarira. Maze rero mwashyushye, mwatunutse ngo Abanyamerika ngo batugurire ngo Noheli. Njye nafunze telefone, nafunze telefone, n'umuntu uri kumpamagara rwose yihangane, nta Noheli mbaha, nta bunani namwe muzimpe. Igihe twabahereye Noheli, imyaka 100 irarangiye. Ngiye umuriro n'amazi. Abanyamerika bose mu telefone bazifunze, Noheli izagera bazifunze. Nabo muduhe agahenge tugiye kunywa natwe izo tunywa. Mbeho makeya. Ntabwo ari ubusambo, ntabwo ari ubusambo. Mwese ariko rero ni ukuri cyakoze tuzareba tubareberemo make da, murebe ko mwagura utwo dushyimbo two guhekenya. Ariko da, ariko izi ngegera zitagira ngo ndi kuzivugira. Mutange amafaranga, mutange amafaranga. Ingegera ziri muri Amerika, muhereze Abanyarwanda birire. Baba bafite inzara, ntabwo bafite ubuzi nk'ubwanyu. Mufite akazi, mukorera amafaranga menshi, nubwo abavuna mukamera nk'ubuhenehene, ariko ntacyo. Amafaranga atavunnye ntabwo aryoha. Mutange amafaranga, muhereze bene wanyu barye, bonane bameze neza. Abadafite bene wanyu muri Amerika, mupfe gutanga, n'inka zayaryaho, zarya ubwatsi. Mupfe gutanga rero. Ngo ahubwo ampereza, oya, njyewe ntago mbaha, ahubwo mubwire abandi baba. Njye ndi kubavugira. Njyewe abo nahaye barahagije. Nzashaka ukuntu mpereza n'abandi nka bangahe, ubundi bigende neza, si byose? Nanjye uzamperezemo. Nawe nzaguha, nta kibazo. Umwaka uzawurya, tugomba kuwuhekenya. Uzaturya se? Uzaturya? Twe dutegereje gupfa, ntaho tuzajya. Ye mukobwa, uzapfa. Ntabwo nzapfa. Uzapfa agahambirwa. Ninde se wabwiye ngo ninde utazapfa? Uzapfa. Ninde se utazapfa? Uzapfa ejo bundi, uzapfa da. Habura nk'imyaka nka 80 se, 80 se ubirimo ra? Oya, 20, oya da, 30. Nyuma yawe nibwo. Uzapfa nyuma yanjye? Eh. Ushaka uzavumba mu kiriyo cyanjye. Cyane da. Ntaho nzajya rero, ntaho nyigiye. Uzajya kuvumba mu cyawe. Ahubwo se umuntu yipfishije, abantu bakaza gutanga amafaranga, bagatura, umuntu akayarya nyuma, hari icyo bitwaye? Ni ukuri da, uwo mushinga numva warya. Nk'ubu ngubu ngiye nkipfisha, njagera za ngo Mana we, ngo umuhungu w'Agatanazi, Yesu we! Ariko sinumvishe se ngo byari byaravuze, ngo byari bizi ngo narapfuye. Ariko sha, muba mushaka gutwica ngo bigende bite? Ariko narabyutse mfashe telefoni, mbona message ngo umuhungu wa Gatanazi ngo yitabye Imana. Aze muri baba bashaka kwica umuntu atarapfa, mama, kugira ngo apfe. Ntabibazo, ubwo wipfushije rero hazaba ko wapfuye n'ubundi. Ngo nipfije, hari ingegera aza kunigira mu sanduku. Hari agakuru numvishe ijute, mwana mama, ijute pe. Hari agakuru numvishe k'ingegera yagiye kwipfi, yaragiye irarwara, irirwaza, nako ntabwo yarwaye, irirwaza, hanyuma iripfisha. Noneho bayijyana muri morgue. Bayigejeje muri morgue, kwa kundi yibagirwa ko iri yaje ku mushinga wo kwipfisha, irasinzira, ifata agatotsi. Imaze gusinzira, baraza bayikubita mu sanduku, barayihurugushura, bahita mu cyobo. Yabyutse barengejeho agataka, yewe, nta magaruriro, gipfuko nyine. Rero kumva hari umuntu ujya kwipfisha bikarangira apfuye. Ushobora Cyaragiye kigeze mu sanduku, kiba gikubiswe n'iki? Kiba gikubiswe n'agatotsi, kiba kiraburungushu, kiba kirasinziriye. Nuko bagihambye, nuko iki kiri mu gitaka. Ubwo cyamaze nk'iminsi 3 yose kiri kubwe, kiri gusakuza ngo mumfungurire. Reka, byari byarangiye, bari bakinazeho agataka, kiri kuboroga. Wabirebaga se? Ii, cyari kiri kuboroga, kiri kuboroga da. Ego, none se muko? Yego ye muhu. Ujya ureba video zanjye se? Ndazireba muhu. Niye yakwigishije nibura ikintu kimwe? Yanyigishije. Hey. Na video yawe yakigisha umuntu? None uriya video zitakwigisha kugira ngo bigende bite ye? Kugira ngo nisukure. Ariko izanjye zirimo amigisho. Niba utarakuyemo ikigwa, ubwo uri ingegera, ni ukuri da. Hari video zanjye zirimo kwigisha, zirimo inyigisho. Hariyo mfite yigisha imibare, imwe yabaritaza. Nta video yabonye yanjye yigisha imibare? Nari nabaye porofeseri, turi kwiga za algebra, turi kwiga za géométrie, byose ndi kuhurutura. Iyo ntayo nzareba. Ntayo wabonye? Ntayo nabonye. Ambo ugende uyirebe, igihe tuvumbura abagore 400 baritazajya burungushuye, wongere uyirebe. Iriya ni imibare twakoresheje. Wowe umaze kurungushura bangahe se? Ndakwiyamye mubyeyi, ngaho usaba umunsi mwiza, urakoze. Banza usubize. Sawa sawa, umunsi mwiza. Imana ikwakire mu bonane bonane. Cyane, Imana ikwakire mu bayo. Agusubize. Iki gikobwa ni cyiza, ni ukuri ndagikunze wambase. Maze rero tumaze dufite agahenge, ntago abahehesi bari baje. Ubu biraje, byakandagiye tayari muri comment. Niko sha, abahehesi kambaye itangazo: hari igihe uzaheheta bakagafata ako karizo bakagashununguza. Mujye muheheta gake. Uyu mukobwa ntuzi ngo ninde, wasanga n'umuhungu. Ey, wana ni umukobwa ahubwo. Buriya kamabwira mwangegera mwe, ibintu by'abahungu bitazi no kwigomeza. Aba bakobwa baba barakwicaye amenyo kugira ngo uzazane ako gashunushunu kawe bagashununguze. Biraba ari ibyuma biriho, biraba ari ibyuma bahurunguje, uzana ako gashunushunu. Mujya muheheta gake, mutazabura ubuzima umuhungu agatazi. Mba ndi kubagira inama mukanga kumva. Mujya muheheta gake, mwumvishe? Bino wamenya se none muko ayo menyo uyakwikiye harya ngo kubera iki? Kugira ngo yegerane. Yegerane, ujye ugashunushuna neza kanyura mu matwi. Niko sha, mwitonde. Ivi nagiriyo ingo shayo. Iki se noneho ni igiki mama? Iki ni igiki ko mbona umuntu ari kunyerera agiye kugwa? Nuko urakoze uruwa. Ariko uyu muhungu mpora mubaza ngo ni uwande, ntajya ambwira. Ye muko. Yego muhu. Ngaho rero genda, jya kuryama cyangwa ujya guteka cyangwa ujya kwitegura Noheli, ubwo turi kumwe. Sawa, ubwo ntegereje Noheli uzanyoherereza muhu. Sawa. Sawa, urakoze. Imana ikwakire, iguhe umugisha. Nawe ikwakire. Sawa, bye. Bye bye. Urakoze cyane kuba hano nubwo ntawabigusabye. Ewe data we, umva rero kababwire mwangegera mwe, amakuru meza nakiriye, amakuru meza nakiriye avuye kuri Trump. Amakuru neza nakiriye ni uko TikTok bagiye batazayifunga sha. Trump agiye kuyitabara. Bagiye mu nama we n'umukuru wa TikTok, bagiye kubikurikirana. Yesu we, mbese turi mu turi twishimye, twishimye rwose. TikTok igiye gutabaruka, ntabwo ikigiye. Niyo nzima ye muko. Yo, Fungura kamera tugusuhuze, dore ujya useka neza. Fungura mwandiko, ufite agaseko keza cyane. Nta data ye, amakuru ye mubyeyi? Ni meza. Icyo ni igiki wabumbaturiye hejuru? Icyo ni igiki washize ku mutwe? Nawe wikora inkono ishyushye. Ah, ni umusatsi. Uri umusazi koko. Amakuru se mu makuru? Ni meza. Uherereye hera kuri guseka nk'ufite amadolari? Ndi i Musanze. Uri i Musanze? Ya, mu birunga. Mu birunga. Urakagegera, urakagagira. None se amakuru mwite, witeguye bonane gute? Ni ibisanzwe, ni Ni ibisanzwe ibisanzwe. pe. Ni ukurya udushyimbo ukaryama. Ii, ni ukurya udushyimbo tw'i Musanze ugahena kutuburungushuru. Humura, humura, umunsi umwe nawe uzarya akanyama nk'abandi. Akanyama se nkarya kuri Noheli, ubwo n'umusibe ejo gusa. None nyine se urumva nyine hatabura iminsi mike ngo uburungushure Noheli? Harabura umunsi, Ariko rero harabura umunsi umwe ngo nduburungushure. Ariko rero uri guseka nkabona amenyo agiye guhubuka. Ufite inseko rwose yaguca kuvumba. Amakuru ni meza. Uherereye hese, mwana wanjye? Ewe ubeneye igikomere Yewe. cyawe urakura. Ndi ahantu bita ku Kibuye. Nibwo nabona umukobwa wambaye neza, agapantaro kameze neza, kameze neza, ntureba abakobwa bose babwira ngo mujye mumera nkanjye rwose. Oh yes. Ntubona ni wa mukobwa ufite agafoto rwose karimo inyigisho. Urakoze. Urakoze nawe. Uwo ninde se muri kumwe uri guseka nk'uri gutsukunira? Yewe, ni umukobwa hano wansohokanye. Ye mukobwa, wamwinjiza? Vuga se. Eh. Wamusohokanye kandi hanze hari imbeho, wamwinjije? Ngiye kumwinjiza. Ugiye kumwinjiza? Wowe se witwa nde ma? Uri bucura bwande bwa nyoko? We ni ubwa nyina. Ndi bucura bwa Ngenzi. Ko numva afite akajwi keza, mwashaka kuri video tukabareba. Kanze rwose, kanze ka kajwi kanze. Ntumva se ni erega we nabonye uri umwana mwiza, buriya murinda wasanga ari umugabo mwiza rwose ufite n'inka. Umva, ni mwiza rwose, ni nka Gatanazi. Nga o, ntiwumva se ni imfura rwose. Ni imfura nka Gatanazi. Bazahure baganire, basangire utujumba pe. Basangira? Utujumba. N'urwagwa. N'urwagwa. Ii. Isiko nta rwagwa nywa se? Ararunywaga. Ufite inyinya wagira ngo ni yampaye inka. Ni iryinyo ryavutse, ni iki? Utagiye gutukana. Se ndagututse kubwira ngo ufite inyinya nziza? Ari ngaho da, ugiye he? Ntawe. Garuka rero, garuka. Oya, nari nkibona nari gufunguye kamera mpita nkubitana n'inyinya, niyo mpamvu. Warushizemo ibintu by'abazungu usanga ntibiri kugufata neza. Ntabwo byamfataga neza. Mwasohokeye hese ma induba? Nako he? Ntabwo ari induba. Nawe wakwikiye amenyo se? Ngaho da, se uyu munsi haje abantu bakwikiye amenyo gusa. Uyu munsi wakoze host y'abantu bakwikiye amenyo gusa. Mwayakwikiriye iki se? Yaragiye guta umurongo. Gato yampaye gato, utware kwa mukobwa wundi turebe. Kaze shyiraho kamera y'inyuma umurebe, umureke. Uwo mukobwa yagusohokanye akujyanye. Ngo yari gusuka aka orange. Ntabwo turi kumureba. Na. Ntabwo turi kumureba. Nguwu. Ehehe, muraho neza mama ntu? Ni mama nde? Ntabwo ari umubyeyi. Ntabwo ari umubyeyi. Oh, uraho muko? Bravo. Wowe harya ngo uri uwande ma? Ndi uwa Ngenzi. Oh, uri uwa Ngenzi. Ngenzi ni imfura, buriya ba Ngenzi aba ari imfura. Ariko Ngenzi nari nzi ni uwari usiramura. Nari Ngenzi wasiramuraga. Wasiramuraga abantu bose bo muri quartier. Ii, kandi sindi kubeshya. Ega data we, ariko se abakobwa bose bafashe imisatsi yabo barayizirika we. Nibyo biharaye. Birababereye nibura ngaho da, birababereye da. Nagiye kuvuga akantu ariko kari guhita kamutera isoni. Akahe? Ngaho nkavuge. Kamubwira. Oya da. Ubu nari mbonye utuntu tumeze nk'ubwanwa ku mwana. Ni twose cyane uduhe. Oya, ntabwo ari. Oya, nta twanya mbonye, dore njye aratangiye kubweja. Nta bwanwa mbonye. Are. Nese muri kurya agafi? Noheri ko muyitangiye kare murayisoza ute? Ntirababurungushura? Ngi umuntu ayiriye kare ngira ngimuha nyina da. Nyasha ubusa ntabwo nyumvishe ra. Ndikukubwira. Noheri ko muyitangiye kare aho ntirabasoza ibahambiye. Oya, ntabwo turayihambira, twatangiye kuyihambira twebwe. None se kambabaza, ariko rero ntubaze rero ngo intuza z'inkunguzi ngo zageze ubu muri mu kabari ka mwenyine muri babiri muri resitora. Yego. Murimo gukuramo iki se? Turi kwiyitaho. Muri babiri. Babiri gusa? Yego. Abandi batashe, musigara mu kabari? Oya, harimo n'abandi bari basohotse ukwabo. Kandi kumva nta bantu bahari. Barahari yewe. Yemwe bantu, umva, ntawe ndikumva ahantu hari ubusa havuga ibintu biri kwisubiranamo. Nta bantu bahariye ngaho batwereke. Shira kuri Barahari kamera yewe. y'igihugu, ubatwereke, batwereke. Batwica, ntabwo byemewe kakaji, ntabwo byemewe. Babi, oya, oya. Ibyo Oya. Yewe. Ahubwo abandi batashe, musigara mushaka kwiba. Twiba se, twiba iki? Mwisigarijwe kugira ngo amavide muyatane. Arewe, twabamenye rero. Wacyura ivide rya fanta? Utaricyura iriguri ry'itanu se are? Waba wisohokanye uri kurya ibintu bimeze gutya, ukiba ikintu cy'iry'itanu? Ninde se udashaka ubu ntukeneye amayinite yo kuvugisha kaka kagegera? Akahe kagegera se? Ah, ntako da utampa mama, dore ko mwanga bavuga ba nabi bene wanyu. Reba ubu waba uri kurya ibintu Byose ni ukajya ibiryo. kwiba. Ibyo ni ibiryo ra? Ni ibiryo nyine. Byitwa ngo iki? Nari nzi ngo ni agafi. Ikibazo cyawe ubuheruka ibi bintu kera, ni utuntu dushyashya twaje mu Rwanda. Ayisha, nuko ibyo mbonye ntabivugira hano, naho ubundi ntago mbonye ibiryo, ntago mbonye. Bivuge. Abantu bari muri comment nibo batagira isoni. Mumbwire, mubonye ibiryo, mubonye iki? Muri comment mubonye iki? Mubonye ibiryo, mubonye iki? Ko bari guseka se, ibijumba? Nibatubwire, ntabwo Mbona ngo ni imiteja. Kambasubirizeho kamera neza mubirebe neza. Ibi ntabwo ari ibiryo. Mvugo nawe. Ah, muryoherwe, yuyu. Muryoherwe, bisa neza cyane. Ibyo biryo biraryoshye pe, ni ubugari. Ntabwo ari ubugari. Twavuze turya ubugari. Naragize ngo muri kurya ubugari muri resitora. Oya, ntabwo turi muri resitora, turi muri hoteli. Nimutavaho mugiye guhitwa sha munga. Ibyo ni ibiryo. Tugiye kugira iki? Ngo tugiye Mbonye kugira iki? utuntu tumeze nk'imiteja, harimo Oya, imiteja. genda nawe, nta miteja irimo. Ongera utwereke, harimo imiteja, ni pavuro, ni imiteja. Ni pavuro, ntabwo ari intuzi, ntabwo ari imiteja. Ongera utwereke, njye mbonye imiteja pe, ni ukuri mbonye imiteja. Reba neza ko nari imiteja. Ni imishogorosi. None se izo ni pavuro? Ni umushogoro. Twabibonye, twabibonye. Ah, tamiraho, tamiraho turebe, tamira. Oya, nahaze. Aya, ntago wahaze. Nahaze pe. Ntakubeshye pe, hari umuntu wanditse muri comment ibintu nanjye nabonaga nagira ngo wagira harimo udukeri, wagira ni udukeri, wagira muri za ngegera njya mbona zitwa ziba zivuga ngo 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 muri kurya ibiryo nk'ibyabo. Oya, kakazwi, wibeshya, ntabwo ari byo biryo turi kurya. Oya pe, niba ari ibyo biryo pe, bisa nk'ibiryoshye, ariko bifite usura nk'ibikeri da. Ikibazo cyawe, ntabwo uheruka mu Rwanda ngo urye ibiryo bireba. Ibiryo biba bifite agasura kameze gutya aba ari byiza, nuko tuba dushaka guseka nyine, naho ubundi biraryoshye. Muryoherwe pe, muryoherwe. Urakoze cyane. Ako kantu uri kunywa se ni akabasi dango nkoherezo nkatunganye? Ngose. Mu Rwanda twahagera se? Igahagera. Mfite amakarito n'amakarito, abazungu banyoreje amakarito y'ibi bintu ngo mbyamamaze. Kohereze, karahagera rwose. Bakanyuza he? Bakanyuza he? Muri telefone. Hari umuntu wambwiye ngo mu masaha ye ngo yabwiye umubyeyi, ngo umubyeyi yabwiye mu masaha ye ngo amuguze inkweto, ngo nta mafaranga afite, zimwe z'abamasaye. Nuko ngo arazimuguza, ngo amaze kuzimuguza, ngo mu masaha aramubwira ati: "Wowe zijyane, nta kibazo," ngo igihe nikigera cyo kwishyura ngo nzakubwira amafaranga aho uzayanyuza. Nuko igihe cyo kugera cyo kwishyura rero, umubyeyi ahamagara mu masaha, aramubwira ati: "Ye mubyeyi, yanyuze muri wese arangeraho." Ngo umubyeyi ngo aba arayafashe, ahita muri wese, ngo ahita ngo hamaze iminsi 2 ngo ahamagaye ngo wa mu masaha aramubaza ngo ya mafaranga ngo yakugezeho? Ngo ikimasaha ngo kiravuga ngo: "Yeee," ngo harakoze. Nanjye rero yanyuzeho. Akabazo nari mfite ni kamwe: yamugezeho yuzuye cyangwa barayakase? Yamugezeho yuzuye. Oya, hari ukuntu za MTN zikata, muri wese harimo agenti se. Ni abajenti bariyo. Niba yarabageze adatose nasha nta barozi pe, nta barozi. Ariko vine, ariko uyu muhungu ni umwana w'Imana pe, ni ukuri urakoze cyane rata. Izindi ngegera ziba zaje hano zikareba gusa, nawe uyu ari kunyohereza utuntu tugiye dutandukanye, naho ibindi Gutanga gift. Twaretse twaba njye kuvuga ngo iki, twaba Wampaye ntuzi, wampaye intare se? Twabatesheje appétit, twanga ko murya. Oya, twasoje kurya, twarangije. Hanyuma se mukaba mwicaye mu kabari k'abandi, bari mu kabari mushaje muri babiri, buriya ntimuri gukungura? Turi kunywa, turi kunywa yewe. Muri kunywa iki se? Maka inzoga kandi zicaza abagabo bakaganira. Dore umwana ari kudusavinga. Serveur, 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 ngwino hano, ngwino hano, ngwino hano, ngwino hano, ngwino hano nkubwire, ngwino nkubaze. Mubaza, ari kukure, ari kukumva. Mbabarira undebere yose ahantu urebe ibiryo biriho. Ibyo ni byo biryo musigayemo abakiriya? Ibi biryo. Oya, witangira ku serveur rero, ukamubwira serveur: "Hano hariho abantu magana angahe? Numbwize ukuri, abantu bazaza kubateza abakiriya. Reba ibyo biryo, reba ibyo biryo." Iyi food wowe urayizi muri Amerika? Oya, Sibayo. Oya, nari ndi kubabaza iriya ni imiteja irimo cyangwa ni pavuro? Ni pavuro, ni imiteja? Iriya ni special meat. Ngaho da, ibyo se nibyo nkubajije? Bivuga iki? Kivuga icyo Ikinyarwanda. Inyama. Ni imiteja. Iyi nyama ziriya imiteja zibaho muri Amerika? Oya, njye nabonaga ameze nk'imiteja, ngo niba ari itari imiteja, ngo ni udusogoro nyine. Oya. Hari udusogoro. Ni ibindi birungo, apana imiteja. Aho mutekera ni hehe, ngo mbwire ingegera zazi kuharira? Umva, bahita muri Kivu Side, ni ku Kibuye mu mujyi, hafi y'amazi. Mwahumvishe, ni muri Firivarizeri, muzajye kurirayo. Ngo ni he? Subiramo. Kivu Side. Wiki ni mu Cyongereza? Kivu None Side se Hoteli. Ariko rero namwe mujye mugabanya pe. Iyo hoteli yanyu iri mu Rwanda, mwakabaye mufite izina ry'Irinyarwanda, kumva? Ikinyarwanda. Okay, ni iruhande rw'ikivu. Oya, mushobora kuyita ngo Ngegera Dusangire Hoteli, abantu baza ari benshi. Ngegera Dusangire. Ii, buriya abantu baza, none mwe muragera mugakubita ikizina cy'abazungu, ngo niba ari ferezezeri, ngo iki? Kivu Side. Kivu Side, Kivu Side. Mucuruza n'ingona se? Nta nyama tutagira. Sawa rero, batatwirukana. Dore uri kuza kubwejagura kandi ufite akazi, barakwirukana. Bamwirukana. Abantu muzaze kwarira, muzabwire uyu umuseri. Bafite nyashi nyinshi cyane. Narindi kuvuga nitambukira yebwo, wibigarukaho rata. Muzagenda abaserive iyi nyama bita abayita iyi nyama ngo yitwa ngo ni sitasiyo y'iki? Numva ico avuga izina ryayo. Yitwa carnival meat. Ngaho da. Iyi muzaze muyirye iyi nyama, niba ari iy'inka, ni iy'iki? Ni iy'ingurube? N'iy'inka. Ni iy'inka koko, inka zigize izindi. Sa muzaze muzirye, muzaze murye kuri iyo hoteli bavuze, babagaburire namwe. Ibi biryo nabonye wagira ni Baze iby'ibikene. Baze muri iyi minsi mikuru. Muze minsi mikuru babagaburire ibikeri sha. Ntabwo ari ibikeri. Mugire amabondo. Ntabwo ari ibikeri. Ntabwo ari ibikeri nyine, ntabwo ari ibikeri. Bavuze se nta nyama batagira? Bavuze ngo nta nyama batagira. Bazaze barya inyama, barya ibikeri, barya inzoka, byose baryeyo. Byose babiryeyo. N'imbeba. Ii, byose.